Papa Sava. Sister. Vites. Babita bande. Nitwa Sasa. Sasa. Yego. Ubwo se no kuvuga ngo Sasa ndyame cyangwa Sasa. Abantu bajya bantera iso niyo bambajije gutyo. Ngiye ni Sasa fana gusasa. Okay. Birumvikana uko byagenda kose Sasa. Haba hariho Sasa ususuruke, Sasa wizihirwe, Sasa usome sosere. None se. Karami. Arya ubu turi muri 2024. Ego. None se. Wowe. Ibi byadutse. Batarabicara ibyo wisize ku maguru kugeza mu maso se. Uravuga bya mukorogo? Eh, ari amabara. Na mukorogo yankorera ku mubiri. Uri natirere? Natirere pe. Ariko Imana yareme gahenda we. Uzi ko ari igi kuremera umugore ugasanga nibura afite amaguru y'inzobe afite noneho munda h'umukara afite mu gatuza h'ubururu ugasanga umunwa n'umuhondo amaso ni ikijuju wagera mu gahanga ugasa none se hindukira ndore ku buryo no kwino ry'agahera basigaho yego yewe Mono yakoraho gato. Oya. Oya ni gato ni gato ni gato. Usikutambaye bya biboro we. Genda papa safa. Ariko Imana yavuze ngo dushake tukiri batoya. Yaratekerezagara. Imana izi logarithm. Izi probability. None se. Amaguru yo nayabonye. Tere amaguru wampaye. Ntabwo ari nk'ubunyerera isha. Dere dumbalas. Kuraho kukanoza ndebe hagati. Yeee! Nta kintu wahambiriyemo. Eswe. Bikira Mariya w'i Nairobi Nazareti n'ahari hepfiriya rwose mu by'Imana ukamanuka Nyaruguru. None se. Ngo iki? Mu nda hawe nuko hateye. Yego. Wallahi. Twifitiye abagore wagira ngo sha bacumbikiye abapangayi nka 30 mu ndi imwe cyangwa ni imitiba cyangwa ibigega by'ibishyimbo sha. Dore agatuza wa mamaye. Nawe aga hejuru nta kintu washyizeho. Uri mwiza ariko hari ukuntu ujya ushimira Imana. Ugaturuka avuga uti Uwiteka nyir'ijuru uwampaye impano wambaye byose warandemye. Je suis fier de moi. Ujye ubivuga. Ndashimira uko ndi. Warize? Yego. Wara. Aho twe turi gutanga Minerval ubu ngubu sha. Ariko. Karame. Ariko harya. Nararongoyera cyangwa wamuzanye nijoro. Nyirizivuka. Nyiribi bigori ni iki? Harya. Ejo bundi byari gusubirishamo byari. Awagiye. Umva reka nkubwire. Ni izina ry'Imana uko nkubonye pe. Urabona nshaje se njyewe? Ntabwo nshaje. Wita kagiza cyangwa ubita noneho amarembo mu menyo abantu bose barambona bakavuga bati voilà la différence. Yamba nemera gushaka nk'abagore babiri cyangwa batatu sinari kurenza babiri kandi wowe akaba ari wowe wa kabiri ikindi
nkasoreza aho ngaho mpaka mpfuye ntapfa nkongera uwa gatatu asaye imana ikandwaza ama vunja ku kabuno kose ko kakabaye idasize mu mwatata no mu gatuza ashaka ajya mpora nishi mane mama yamu nane cyende nabyongeraho babaye none se umva mubwire eh mutima ufite agatekerezo mbabwire nanjye nyine mwambwiye ibintu byiza wabikunze nabikunze cyane pe uri romantike cyane eh rokeri kibado da moi none se wese nagusaba akantu kamwe kamwe gusa se byibuze kagobera yo uraho ayiwe yeso ariko gusomana ni mugahanga gusa sibyo eh kumenwa ntibyemewe ariko mana we eh ubundi ntakubeshye niwe mugabo naye narasabye imana none koko ngo warashatse kubera ubu bujya kuzimu kwanjye se cyangwa kubera uko nganira uganiriye neza urantatse mana yanjye narashatse bo sibye ko atari ugushaka nyine no guherekeza abandi usanga umuntu afite umugore urarana mu burira karara gushihura ukagira ngo ni intoza inda cyangwa si ibiheri biri kukuruma ntusinzira ijoro ryose ukarihetura wagira ngo ni imibiri irimo kukudwihirira mu matwi noneho gucisha pfiriye wagira ngo arwana mu ntoza muri buriya bihugu bifite ntoza ni sembes aho ngaho muri Afurika y'Uburengerazuba ho niri ibizamuka ngo ujye kwirohera muri Mediterane cyangwa ruguriri ugana muri za ntoza muri za muri biriya bice bya ntoza by'amasiberi bisiberi hari yakonja cyane bari abari mu ntambara na turiho tutariho turahungiye twa tugenda warajogonyutse nkawe koko uvuga neza wahora urize ukuntu nzi gukora imivugo noneho yego by'umwihariko iyo urukundo izahura abantu nonese kubera iki koko atari njye twahuye mbere se twabigira dute nyine ko nte urumva ukwemera kwanjye ni umugore umwe ariko wa kabiri abishingo kama numvise hari n'ibindi bazanye bitatu nyura nk'abanyarwanda egera mu byo bashaka benshi da ngo bigasaba ko gusubatunga kimwe ibyo uguriye umwuka bari byo ugurira undi kandi nanabyemera wabyemera none ubwo ibigori ntago ari ibyanjye ibigori nta kibazo none se ariko twazaba tunavugana nyine wama nimero yawe nimero se n'ubundi ko atari twe twaziremye keretse unyatse amenyo kuko mfite make ubwo navuga ntireka da nimero da egoko nimero 0788 6345 hanyuma n'izi zihera si ibyo se mukuru urakoze cyane ni mama ya mungu nongera ngo uhobere oya nzamo wese wibitugarika yesu we yo ariko mana sawa ubasuhuze mu rugo ariko kandi umuntu wagusutse asuka neza nizere yuko nyuma y'ibingibazi no gusuka na madrede akamenya gusuka ibiryamye penso akaba yamenya no gutera nibura coupe chinoise kuko njye nakurebye ndavugana umuntu aguteye plante de coupe chinoise akayikatira nka sawa ngaho genda kandi wibuke umvugishe imbuga zose mbaho WhatsApp niyo nime izina ubonaho niyo ngiyo noneho Instagram niyo wowe ugire gutya nk'ushaka kunyoherereza amafaranga urahita ubona izina ryawe ayo mazina niyo ari kuri Facebook niyo ari kuri X niyo ari kuri WhatsApp niyo ari kuri Instagram niyo ari kuri TikTok wowe ujye unyandikira kandi wisanzuye nanjye ntago nzamuguteza wumvishe ko adasanzwe yego ubwandagiye ibintu wamenyeza utwo tuntu usa n'utwabikoresha two ku matama cyangwa n'udusazi n'utwa fosete waraturema ubwo bivuze ngo akagezi n'imbirurume
Mwogo ibyara nyabarongo. Sawa. Muramuke. Yego bambe. Ariko mana urare mu gasode kawe. Voilà la qualité inoubliable. Voilà la qualité incomparable. Voilà la belle. Quoi, ma nave, c'est un goût de chacun qui tire à ton coco. Papa, ça va? On est sur le web, ça indique sur la masse à ta gueule. On appelle ça mise en place. Et ça, comment on va chercher ta rame? Et c'est mon désocoury. Où mon nom ranga na chambre. Papa, ça va. Zina Jimana, non, mon bon. Chaque fois, c'est ton convicat. S'il vous plaît, s'il te plaît, mettez la téléphone. Allez, on fait assez. On t'a dit qu'on a un numéro de gâchouan. Et tu m'as dit que tu es là. Oui. Je suis là. Je suis là. Papa, ça va. Je suis là. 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 Izina ry'Imana iyo ntamugira ngo nkupeze ngo secondaire narayirangije no mu wa kabiri se no mu wa gatatu nari kwirana nari kurangiza yari umukobwa w'umuhanga yaje ahubwo yaje ngeze mu wa kane nsibiyemo kangahe aka kabiri iyataza uriya mukobwa ntabwo nari kuzava mu ishuri ariko rero Imana nayo ikora imibare ikagenda ibiherekeranye ikabyegeranya wasibiye kabiri muri secondaire mu wa kane nyine nasibiye kabiri mu wa gatanu nsibiramo rimwe naratemesheje ariko ntacyo uratangiye byariye umwana z'ubwenge nkanjye none se murangana imyaka cyangwa uramuruta banze umbwire ngo waratemesheje oya nyine ariko nawe ibyo bintu twabyumvikanyeho ko tudakwiye kujya turi hakaranye ariko kuri kugomba kugira gute oya papa safa nawe nese ni warasibiye kabiri muri seconde none se ntago abana babaswa babaho nese sibyo mvuga gutemesha nyine nuko habaho papa safa ntago ari wanyibwiriye cy'impara nyine ntago ari wanyibwiriye ngo mu mategeko agenge umwarimu ntago habamo ko avuga ko abana barabaswa abana yigisha ariko nge none se kuri kuvuga ngo waratemesheje ubwo no kuvuga ngo ngewe nari umuswa nta nubwo witaye uko nge nasa nge ndakigisha nyine ntago ukigisha ariko ari meshe madame munzu nasa mvuze ko ndi umuswa uri umuswa ndi mwari none se watemesheje iki niba ntari umuswa inyengo urumva narenze biratema none washigishe bibinkara ariko urumva turacanganura havamo savawe Ko kashangurira brushette. Buriya bwo. Urangurira brushette. Brushette. None se songe ngo aratari rihumuye. Yewe. Aho bagira vuba vuba mva masaya duhaye giye kugera. Ne chati fote ngo nyikwereke none ndayibuza ariko sonde ntagiye kuza nturi bumwibonere. Oya. Wabyita tudo suite. Fatisha serviye. Washakaga brushette? Yego. Ne. Nese ntangire kurya cyandi ndi umushyitsi. Iki? Akana kujya ne iyo umushyitsi aje
nukurya twijokonyozwa twimora yego yego ukagira muri cyo gifu utinuko utinuko urumva yari umukobwa muhanga mu ishuri ari keza ndamusabye kafite fose utu twinjiramo hano ukera ntaragushaka umukobwa ufite fose tegira gatya kanyinjira mu mutima umva ibihagwa umva maranguro ariko byagushize epfiriye byagushizemo koko buse nakubona nkavuga ngo ari ikindi nyene noneho urumva nyine yaramfashaga mu ishuri ari umwana mwese umve ngo yaje ari gato ari agahinja twirwa tuvuga ngo tugungo bazanye ngo matugaheke kuri ko kari gato niko kari gato mu ishuri yari kugaserereza ariko karagahanga twese katubantu wa mbere ese ubuze ko umuntu ndi kukubwira aka kanya ari kwiga doktora umuntu ugiye kwinjira mu nzu yawe tokitora doktora afite imyaka 28 nano utekereza kera najyaga ngira inzuzi haruta nkigaragura mvuga ntunse nashatse umuntu w'izo dogitora niyo tutabya cyangwa nkavuga ni nibura nk'umukobwa ufite ipeta rya major yewe papa sava fenetere sava uvugisha ukuri ipeta rya major cyangwa doktora byakurutira sava oya nanone ta ndacyabahiga rero iryo ni ishumbu ndacyabahiga ntabwo ari ishumbu ni ishumbu cyane nyine byaburijemo kandi ashaka kunyiyenza uyu muntu oya byaburijemo biriya nago byaburijemo nago byaburijemo naguhaye cyo wari ukwiye byaburijemo ni umwana kandi none se sinko kwandika ku kibaho ugasiba bya formate biriya bindi ntabwo narabyibuka ariko eh nago mbyibuka gye ubwo rero umukobwa bafite akazi keza ariko muri ministeri urumva ibaze ko n'ubu ngubu twese twarashaje twabaye abagore twagize gute ariko n'ubu ngubu iyo tugize ikibazo nuri tugishe inama uza abantu bamutereta sebure uza abantu bamutereta bamenya bamenya nibo bamutereta ahubwo ngenge nibaza impamvu hirwamo basa bashatse umugabo ntabwo arashaka arashaka n'umukobwa uravuze ngo n'umukobwa reka nzane ibindi ese ko wahinze kandi papa sa birakureba emotsi ndaguhemba kameza gape pafatira iryo site urangiyongera n'ubuhanga mu kurya rero Nesse, eu ia pro samba. E tava no nakari bisi. Sai, já não mato hamwe yo nihuta. Hanyuma Ko ni shiru munyu mubise mukanwa. Ariko papa sava wahinze. Ese ko wahinze, ariko ari umukobwa tugiye kwakira. Oya, ugabora. Naya mine turayiza nyo. Harya ngongo iki ehe nari nyimo kubwira akantu rero nari nyibaje kubwira ari na bavu naje kubwira ngo numwake nimero basa vanda bizu kundi kibuno ateye neza afite kibuno afuze ngo ntabwo biri hwima kuriya kwa uramvuze kapapasa uwo dushaka kunyiyenza uyu munsi ariko nyine cyangwa ngo nuko banteke niyo mpamvu uri kunyiyenza ngo nkunde ndaka uzo kurabizira ariko be masaba so nta nakabona na gato ngira ko kugisha uyu nonese nyambona ujya muri nuza muri boate nero hundi nawe bonye gira nyambona ni twatubora twutumara imari babaza we ariko reka mubwiye basi wagiye wamara kiriya bagura mu isoko mu gihe tugiye guceza ariko ikibuno ese uduhuye tureka kujya mu muhanda usohotse mu cyumba ukambona hano muri saro nyambaye wavuga ngo ari kinono oya tugiye guceza akuzi gucezanya n'umuntu unyunyutse ko pasa ntabwo nkunda ibintu byose uri muri ase uransondeka we na wese ntabwo wansondetse ngeze umugabo ariko wari unkwiye
ufite amafaranga menshi nje nicara amafaranga kwangikije abantu bose yego ndi washaka gase nako ndi mwiza hanyuma se kuri ntuse daronge ronge do Ngwino hano ariko nsobanurira ibyo bintu. Patience. Rare de cuisine isaba icyo bita patience. Umushyitsi wawe naza ntakwemera ati nubwo wandusha gukwenge ariko nkurusha umugabo ziki. Ariko mbarusha umugabo. Kandi se wawe nyine uzagenda unabivuga. Kano no kongira ngo ndakunyunyitse we uzi cyagiye Suzana arwanya n'umugabo we nagiye aho ndavuga ngo cyakoze mureke mbabwire mbarusha umugabo umugabo wanjye ntiyankubita baranyatatse ari nk'abagore batatu bari banyishe ibyo bareka ahubwo ndamubarusha noneho nyine kuri nyasije nakubwira oya buretse tubisubireho gahunda ugira ukavuga uti reka tubisubireho ibintu warutangiye ngo guparamira n'ibiki n'ibiki oya ndavuga guparata utere imisumari mu magambo make urabyanga ukirwumbira ngo ntago ubikunda kombe birakubangamira none se mama sava tujye tureke kubeshya ntitubeshya n'isi yose simvuge abanyarwanda ibiro senkane nibiri ryibiri noneho ari giye nk'iminota amasegonda rimwe kabiri gatatu kane gatanu habona ikintu kingweho psa nanjye ni wa afuka ni noneho cya kintu bakatisha inoza cya kindi basenesha capati ekira hihunye we nese tuhera umwuka akose mama sapa mubwire ni tujye muri siporo kwirebero abo mufashe iki sosiso tujye dutege tujye kuri siporo tuzamuke jare nkabona ufashe iki burepa tujye muri siporo tuzamuke ntarabana ki ntuza rusine ntarabana kwita nkabona ufashe abindi by'intuza ugiye kuvuga hambaga niyo wangiye ye hambaga se nkavuga none tuvuze ngo nibura hariyo wenda harazamuka reka tugende ntarabana tugere nibura butanga mundu tuzamuke noneho kwitaba hejuru tuzenguruke ntiyaba nkabona noneho wapfunyitse pizza koko ibintu byose birimo amavuta iberewa iguruwa ariko uziko nawe tekereza uziko njyewe na murumuna wanjye na mushiki wanjye twajya mu kaguru kamwe ku muntu witwa Mubaraka Mubaraka ni ipfuko arafiki okay none reka nkubwire sibyo ndabyeme tujye kujya tujya muri sport ariko mbabarira umunsi nandwo nzongera kurya mayoneze na bebe ariko mbabarira umunsi papa safa ifini y'inkoko shavya ntago byakunda mbabarira uyu munsi gusa ubu giye guteraho ibiro bibiri okay acyangwa aho ushyira ikindi okay nanawa tuzaba tujya muri sport sibyo kandi humura nzahita nanuka Ya sonde ushaka kongana gute? Cyarahe. Njye ndagukora akazi kubuparijoro.
uzi kwinjira mu kirombe wacanye rya tara rya karubire ariko utari utari kubona aho unyura nikomeze niko uravuze ngo nikomeze ngiye oya ariko nago twashakanye ndo musize mu byukuri oya ariko nawe waje nkajya mvuga imikarago reverse successive a bebe a bebe a c b c a b c c a b c c ekibazo cyawe container n'iyi ndikubona hari bindi cyafuzana n'ukongera n'iki cyagisigaye bravuze ko ari to giterese ndakanzane kakano kakacupa kandi cyatumweresa aba niyo ko turi muri program eh yatumweresa eh ko subyanje ari cyo ngukundi ese wageze yambye ariko ngo yahagurutse Kaburyo nananywa amugake. Ko sinzi niba nanywa inzoga. Bambura umukobwa musirimo ashobora kwatanywa inzoga. Kagira gutya gusa nkabona. Ko ntago yaza ngo abure kugakoraho. None mu. Harikinze cyo ngiyeho. Ubu nje ngiye guhindura urumva nk'umuntu watetse nashyushye nabize nanotse. Sibyo. Auri yenza kuburyo uri munsi gase yifi imbere ukayisanga arama. Yawe se ko ari yo mushitsi. Nago ndi buyirye. Ariko gabanya umudigi. Ntabwo ndi buyirye abo bana. Turavuga ngo ubyirushya nk'utatekereza none ugiye no kwatatekereza. Nehe ntabwo wanyemera uyu munsi gusa. Inkoko. Akandi kaguru karahari kawe isi ntabwo ari iyawe. Ni iyo mushyitsi. Eh mwaki. Eh umushyitsi nawe. Ukora siporo. Oya papa, aya papa sava. Ntabwo ifi n'izina ry'Imana mwayirya mwenyine. Ntabwo byashoboka. Kandi urambara imyenda nagushyiriye ku buriri. Ni karibu. Ni karibu. Ego komana ya. Uzi ko ati mushe none ugiye kuwe. Urabona neza. Umeze po. Imyaka myinshi. Ego komana ya. Urakana gute. Mbabara musana ngure. Mbabara cyane nange naro. Ebe nyuma ndebe. Ego wakibuno. Uziko Yesu we. Cyakoze none urenda nko guturika. Ngiyese shaka ari urubyaro. Ko nashaje. Do twaraje. Aya tuzo tujya he. Do. Twatangiye kuza natwe. Cyakoze umva mu mahantu heza shaho. Yego shaho. Ahubwo se nari nzi ko utari buhibuke. Kuko ko cyagiye wanzanye ari ninjoro. Urumva na nayoboje nyine ngendera kuri Google Map ndahagera mpaka. Google Map si ngo ibyo ni ibiki. Uracyameze kwa kundi nta kintu kiba kiri mu. Sanje reka mbwire sasa. Ibyo bintu byose urabizi neza ko mutwa wanjye habamo ibirayi n'ibitoki n'ibijumba n'abana n'umugabo n'ibyo biba mu mutwe wanjye. None se wari ifashe ushaka umugabo w'umukire gutya uri zero mu mutwe. Higa ntabwo ndi zero mu mutwe. Zero mu mutwe sarabyara. Zero mu mutwe sashaka umugabo. Aha yarakabije. Tubyihorere nyibyirira umeze. Ese ko bari keza cyane. Umva tubyihorere. Ntabwo urabona umugabo. Oya shaka ngenda kibona. Kandi nta n'ushaka. Ariko niba ari ukuzi kugira amafaranga uteye neza ntacyo. Kamugira umugabo ko waje. Papa sa. Kaze kureba. Papa sava. Umushyitsi yahageze. Wasoje. Yaje banguka. Banguka dufungure daya bisanze ku meza. Ku cyokezo. Koma banguka ubadusuza umushyitsi nk'iki cyo kunywa se shiri. Nashaka n'ikintu cyo kunywa ra. Ntacyo umaka ga Sprite. Wari washaka ikintu cyo kunywa hari ibyo kurya tugiye gukora batukarya. Ubu nyine numiwe njye gusa cyabaye nande rwose. Yego ko ni wowe mushitsi twari twiteguye. Gakonje neza. Merci. Eh dore nanjye aho ngo umugabo yiriwe ngo amake ya dore yaranzaniye inkoko ngo mbe ndya. Wowe ni ibiryo mbese. Uraje ufite umugabo mwiza w'umwana mwiza. Nyine amake yanabaye nk'igipupe mu rugo. Niyo mpamvu do nise muntu nyine ntabashaka ko hari ikintu nkora ndacyakoze warahinze nyine uri mu mafaranga uri kurya ntacyo mbaye pe ndashima Imana wowe se bite umva ni sawa ndikwiga nyine ndigusoza sinabikubwiye se mukecuru arawe
Ameze neza. Ubu ntarasa ariko ndibuka inkoni ze we. Ko mama wawe mana cyakose tuzaje kumusura. Sha uzaze kandi urakumbaza. Wa mushuti wawe wakera ibiki nkambwira yarashatse gire ntabwo tukibonana. Imana. Ese kwita mubwira ngo nabanye amafaranga ntabwo nkimwiteze. Yawe se sheri. Yawe. Ega ndabizi kufita amafaranga nubwo udashaka kubinyereka ndabizi kufita amafaranga ndabizi ko nta nta kuva urwose niyo byageze ndabizi ufita amafaranga yahaje kurikira nibyo kucyokeza ntakiye kutamusubuje se sinzi umugabo wanjye kandi ibyo kucyokeza ndaje Mr. Wano, mbona ari ngukumbuye nuko ari hano. Sano wageze umva ngese nari nzi kuba hano. Nusu cyane kimwe n'umugore wawe wambwiraga. Yesu yaganye. Umbuye twariganye. Umva cyakoze. Bimeza bite inkoko. Inkoko ngiye kuyizana. Mwibwiranye se. Oya. Reka yizana. Nge mure muranyihorera, muranyihanganira mu kamitsinye. Ariko se ndatuza nkuri iruhande none umutima wanjye uri gutera ndikumva ntaze n'ibintu kunyibuka kuri mwariganye twariganye kugira gatoze kira kikaba gishaje yari umuswa yarasibiraga na musanzemo mana n'umwe urasa neza none ndapfuye ndapfuye mama sava inkoko zigeze reba na burushete naho hariho burushete uzizane Yes, yes. Oh yeah, kuzishyira imbere yanjye shyira imbere y'umushyitsi wawe. Ewe mbega uyu ni wakwigishaga rero. Uyu wanyigishaga. Uravugisha ukuri? Yes, we. Njye n'amasegonda atanu kumara ntarukuri iruhande no kuri uyu mugabo. Ariko turakuramara amasegonda atanu. Kandi uriya mukuru ubona hari umuntu uragira ngo nkurikize. Nakubwiye ni ndubatse, ndubatse n'ubu. Gusa nzi ko wubatse hano. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni care ar fi putut să-mi facă asta. Nu sunt oameni Suvomba bari yuko. Ikibazo cyane ntabwo ubwo bose aragutwaye. Ngori aranyaca. Reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Nambwiye ko twasasa. Ni ukuvuga noneho sasirimo hano muri iki cyumba muri iyi salo. Ni ukuvuga ngo sesa banagiye bajugunyemo hongere barenze ubutaka. Ubu kuko stand up. None su nge none napfuye nashize. Ariko su ndi kona none mbabwira ni nge ndi umufundi kandi ntabwo nkize usibye nta bintu by'imitoma ibi bintu shida. Basi wakwingeza umutima ukabubwira uti ihangane ndenge rya none ubundi wenda twahurira n'ahandi hantu. Sibyoza nyine umutima wanjye nturi kunyumva uri kugushaka. Umva bebe urumva mbwira umutima wawe uti inshinga yitwa gushaka buyisubitse. Noneho urumva uhita uhamagana inshinga yitwa kwihangana sibyo ni ukuri ko imana nakwihangana ni ukuri ko nawe uri kunyica none uko urushaho ni ukuri basa musaba akantu ka nyuma ndakwinginze basongera umubiri mbabarira pe bibuze niyo amasegonda atanu yonyine icyo gute umubiri basa umubiri gute amasegonda atanu yonyine ndakwinginze kuko nashize ukira muri aho kwabyaye Yesu gafite umugabo Yesu ukuze kwavukiye mu muvura ahantu hagoye kandi ugomba kuba umwami w'abami wandengeye we babasire reka nzana noneho
basi bakurya ku kanyama avuge yuko tutasigaye mu bintu byo kugambana ariko sizima basi rya muga eh ku buryo titiro ibyo wasize ku mama bigabanuka bihana bose kinana bose cyo eh avuge ati nyine yaje ndingira nishyira atafasha amase kwanda tano kure kandi n'umusome santara ataza kubona ibyo bintu bitukura ziranyanyura bona ko zidasa n'ibyo bintu bya birakunda nta kibazo mwe ni famana nyangwa sana sanjane mu ijoro ya bari ebana kabiri yakwa imana nyakasana urabona ikigeragezo ndimo nene nko kwashishwa isoka ayowe none sasa naje kunumva ndimo gushya yewe tatu yewe twese nakubwiraga amafi amafaturutse hafi y'ingona amafaturutse hafi y'ingona kwa abaragi ayicenga yica ceceka honga niko se mukuru amasegonda atanu yo kugondera umugabo wanjye asobanuye iki usanzwe uziranye n'umugabo wanjye sasa niwe ndi kubaza usanzwe uziranye nawe none se ko yarari kunsobanuye iby'amafi Mugubana kwanyu se amafi yarahuriye he nawe ibintu byo kwigisha umuntu ari mu wundi teacher student ariko sasa papa safa ibi bintu byo kurya urusenda nta kintu birishije ari ibintu ngenze nka technique ese ndi kukubaza uziranye na sasa ariko sangombwa kubikora muri iki gihe da ndi kukubaza uziranye na sasa kandi simbi subiremo gatatu ibintu byo kwihanganyura akakiri dasa ndwambera mu runyanya ndugure sasa karabe ntacyo ushaka kumbwira ku mahuriro yawe n'umugabo wanjye nibyo muhuriraho niyo mihoberano yanyu umwe abwira undi ngo amuhobera amasegonda atanu ndi nawe ngo urumva uri gushira urumva umuriro uri kwaka wari uri kwaka hepfo pasava cyangwa arimo uziko ibyo murimo ntabi oya ni ibintu bya transferi imbaburi kanzamo kumwe nakubwiye nakinaga bya yoga imbabura nkumviri aho iri hariya nkavugano bakaguruka arashiriye mbese ndakubwiye ngo umukobwa ngo yiga doktora ndakubwira ngo ni umukobwa uteye neza nawe urasarumva yuko ubuzima buhagaze ubonye umukobwa ubonye wansimbuza ubwo kabaye ubonye wansimbuza isira duhanuki ako si undi mama sava mwibarize ntitwiganye twariganye ntitwicaranaga twaricaranaga ntitwararanaga cyane nagusanze umaze gusibira kangana ibyo ntabwo bikureba biga uburenganzira bwo kunzira mu rugo ukaza guhobera umugabo wanjye tworoshye ikiganiro nagusanze umaze gusibira kangana ntabwo ibyo bikureba inshuro izi eshatu iyo bitaba njyewe ntabwo wari kuharana navuye no muri uriya mwaka urabyibuka ukuntu wirirwaga umbwira ati sasa mbabarira wige nta kintu nzi uraza kumwopeza urabyibagiwe ubu se muri ekonomira nkwibutse ibintu byose nkwibutsa nta kibazo ndahari urakibuka gutandukanya inflation na deflation ntabyo nibuka inflation ubu urakibuka iyo harimo ibintu byo guhomba ehe kuko amafaranga atakaza agaciro yes n'amabizi ubu ngubu urakibuka ibintu nagusobanuraga bya overpopulation na underpopulation urabyibuka overpopulation ni ukuvuga ngo igihe hatuwe cyane wacoceka cecekesha ariko ntabwo ndi igicucu papa sava wacoceka niba wumva ushaka amahoro okay nimuganire babiri niba wumva ushaka amahoro urabyibuka uza amajoro wandazaga mbigusobanurira bwacye mu gitondo ukanambwira ngo mukopeze sasa ibyo biguha uburenganzira bwo kuza kumbyinira mu rugo ndimo mama sava ko nkikwibutsa uribuka ukuntu mu mibare none wari nka ba urabyibuka ngari jebra nta kintu uzi zero mu mutwe
baraguhereza equation ukambwira sasa ibi noneho ndabigenza gute yatabanje wari kujya ubishobora ngaho se programme zo muri computer waruzi yihe mama sava ibintu byose si sasa wirirwa unyiruka inyuma uvora retourner un peu logarithme aha ibyo byose yarazi iki probabilité uzi nibindi umugabo wawe turazi murazi yego ikindi kirenzeho nimba twararanye tugasangira ku isahani imwe tugasangira uburiri bumwe tukogera mu ndobo imwe tugakarabana isabune imwe urahama hamwe n'umugabo turarane kimwe mu cyumba no kuvuga ngo sheya Sasa ntabwo nshaka kubara rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu tusokera mu rugo. Ako mama sava. Mama sava. Muyuze kugwije inenge zukuruta. Papa sava. Utarwana nka ku. Oya. Baburetsa mama sava. Tuza icara. Papa sava. Ntabwo icara. Ntabwo ganira. Icara tugani. Icara. Tuza. Ujya kunsuzuguza indaya? Oya. Ujya kunsuzuguza indaya? Indaya se ni kurusha ubwenge. Eh. Wabonye umugore none utoke njyewe ngende? Oya. Wabonye umugore njyewe utoke ngende? Sibyo mvuze. Sibyo mvuze. Sibyo. Sibyo mvuze. Mama sava. Sibyo. Mama sava. Umve ibyo ushaka kuvuga. Wenda akaboko ugashyize hafi aha ngaha. Ba wifatiye nk'indimu. Sibyo. Mbasaba ibyo ashaka kuvuga sibyo uranyumva cyangwa ntago unyumva uranyumva ntunyumva yego icyo uhisemo ni uko ndakubajije uranyumva nzanywa ikururi yicisha ndimo ndacyamura ikibazo uranyumva ntago unyumva yego ndakumva sasa mugabo wa sasa wizana itiku wizanije inyori ariko ndashaka kukubwira nanjye unyumve nanjye nkumve ko ntago nzi ko uyu munsi aribwo bibango pya sibyo ariko warabiteguye ko bibango pya oya sinari munsi nge eh ntago nakubwiye ko mfite umugore eh warabimbwiye sinakubujije kunkunda hari ubwo uyu ngo twamuganiriyeho oya niko mama sava ubundi ni ukubera iki abantu benshi nkamwe mugira defu kuki uteganya kujyana umuntu ukurusha ubwiza ubwenge amafaranga amashuri ukamuzanira umugabo wakuzi ukufitiye defo itamunyura wajya ubanza ukamumusobanurira basi nawe uze nkubwira ngo iki turi aha ngaha ni iki narindi kugusobanura mvukeneye kumva kiri ugeze umubwira ko areba atya we papa sava